Nasubije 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 nanjye nitwa Mushumba niyo mazina yanjye. Numvaga iminsi twaganira ku ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe cyane. Amahoro y'Imana rero abagereho mwese. Ndabakunda n'ukuri, ndabakunda cyane. Iyo ndimo mvuga ijambo ry'Imana, ndimo mvuga gukomera kw'Imana, nanjye mba numva nezerewe, nanjye mba numva umutima wanjye ari sawa. Niyo mpamvu mba numva n'abantu bose batureba, niyo mpamvu numva n'abantu bose badukurikirana bakwiriye kwishima, bakwiriye kunezererwa. Rero ndasuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo watubambye Karuvali Gologota. Twifuje rero kubagezaho ijambo ry'Imana uyu munsi. Mu by'ukuri ntabwo byoroshye, rwari urugendo runini, cyari igihe kirekire tudahura, ariko nanone igihe kirageze ngo twongere twumve ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe cyane. Tubwira abantu ngo mureke inzangano mufite, urwango mufite, ibintu mubihagarike mu izina rya Yesu. Ntabwo Imana ari kidushakaho, ntabwo Imana idushakaho inzangano, ntabwo Imana idushakaho ibintu nk'ibyo. Imana yashaka ko tugira urukundo rwuzuye nk'urwo yadukunze. Ijambo rye riravuga ngo kuko nakunze abari mu isi byatumye ntanga umwana wanjye w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Dushimye Yesu witanze, dushimye Imana yatanze umwana wayo. Imbabazi zayo rero ntizarangiye, imbabazi zayo ntizashize, imbabazi zayo n'ubu ziracyariho, ziragutegereje kugira ngo nawe uzumve, nawe uzibone, uzinyunyuze, wumve imbabazi z'Imana, wumva urukundo rw'Imana. Ndabashubije cyane rero. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Ijambo ry'Imana dufite gusomera abantu uyu munsi ni ijambo riri mu gitabo cya kabiri cya Mose. Igitabo cya kabiri cya Mose, igitabo cyiza cyane, igitabo dusoma tukanezererwa, igitabo dusoma tukumva uburyohe bw'Imana, tukumva gukora kw'Imana, tukumva Imana itabara abantu, tukumva Imana yongera kugaruka ku bantu, nubwo abantu batabitekereza, nubwo abantu batumva urukundo rwayo, ariko iyo tugisomye twongera kumva ineza y'Imana, twongera kumva imbaraga z'Imana, twongera kumva gukomera kw'Imana, twongera kubona indi Mana kandi nanone bundi bushya. Nyambwira abantu nkababwira ngo Imana nitishakira mu byo izakora ntabwo tuzayibona, ntabwo tuzigera tubona Imana. Ariko Imana nitishakira mu bintu yamaze gukora tuzayibona, tuzayikoraho tuyibone, tuzashyikira gukomera kwayo, tuzashyikira ubwiza bwayo. Imana ntihabwa icyubahiro kandi Imana yacu nishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rero, dusanga mu gitabo cya kabiri cya Mose, mu gice cya kabiri. Aravuga ngo Mose aravuka. Mose aravuka, umukobwa wa Farawo aramurera. Umugabo wo mu muryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi. Uwo mugore asama inda abyara umuhungu. Maze abonye ko ari umwana mwiza, amuhisha amezi 3. Ananiwe guhora amuhisha, amubohera akato gapfundikiye mu ntamye, agasiga imuma n'ubushishi, ashyiramo uwo mwana, agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi. Mushiki we aramwitarura ngo amenye ikiri bumubeho. Umukobwa wa Farawo amanurwa no kwihagira mu ruzi. Abaje bagendagenda ku nkombe y'uruzi abona ka kato mu rufunzo, atuma umuja we kukazana. Agapfunduye abonamo uwo mwana. Umwana ararira, aramubabarira ati uyu ni umwana w'Abaheburayo. Imana ishimwe. Yesu ashimwe. Nabanje kubabwira ngo ibintu byose bizashiraho, nabanje kubabwira ngo ibintu byose bizakurwaho, ariko urukundo rw'Imana ntabwo ruzabaho, urukundo rw'Imana ntabwo ruzahagarara, imbabazi z'Imana ntabwo zizahagarara. Uyu mwana rero yari umwana w'Abaheburayokazi. Urabizi ko mu gice cya mbere ndetse n'igice cya kabiri twasanze twabonye Farawo agira umugambi wo kwica Abisiraheli bose, akabica akabarangiza, akabica akabakuraho. Ariko kubera kwikomeza ku Mana, Imana iragirira neza, Imana irabatabara. Yesu nashimwe cyane. Turashima Imana ko nubwo umugambi w'abantu ku bantu atari mwiza, ariko umugambi w'Imana wari mwiza. Hari icyo Imana rero yatuzeho, niyo mpamvu mubona tugenda bikemera, niyo mpamvu mubona tuvuga bigakunda, niyo mpamvu twicara nabyo bigakunda. Yaba ari umugambi w'abantu nta nubwo tuba tukiriho, yaba ari umugambi w'abantu nta nubwo tuba rwose tugitekereza, ariko kuko umugambi w'Imana ari mwiza kuri twebwe, Yesu nashimwe cyane kandi Yesu nahabwa icyubahiro. Turacyariho, turacyahumeka. Imana amahoro nishimwe. Rero abaganga
umwami abategeka iki cyangwa se Farawo abategeka iki, cyangwa umwana w'umuhungu wese w'Abisiraheli uzajya uvuka mujye mumwica, mujye mumukuraho agende. Ntidushaka umuhungu mu gihugu, ntidushaka ko abantu bazagwira bakagira imbaraga bikaba byatuma baducika. Mu yandi magambo yashaka guhagarika imbaraga z'Abisiraheli kuko yabonaga bari bafite ubushobozi, kuko yabonaga bari bafite imbaraga. Yashaka kugira ngo abahagarike, ashaka kugira ngo ahagarike ko bashobora kuba bakishyira hamwe, hanyuma bakaba mu maboko ye bakigendera. Imana ishimwe. Ariko umugambi w'Imana si uwo nguwo. Hanyuma ngo abaganga bumva igitekerezo umwami abahaye si cyiza cyo kwica abana, hanyuma ngo abana bakajya babareka ngo bakavuga. Umwami agarutse ngo arababaza ngo mbese ko nababwiye kujya mwica aba bana, niki cyatumye mutabica, niki cyatumye mutabakuraho, niki cyatumye mutabakuraho nk'uko nabibabwiye. Hanyuma ngo abaganga ngo bagira ubwenge, uwo bita Shifura n'undi mugenzi we ngo bagira ubwenge cyane. Imana ishimwe kandi Imana yabica. Imana yabakoreyemo rero ngo babwira umwami, baramubwira bati rero aba Baheburayokazi bafite imbaraga, bo bajya babasha kubyara bataranatugeraho tugasanga babyaye. Umwami biramuyobera, ariko ngo aragenda n'ubundi afata umwanzuro wo kuvuga ngo aba bana bakwiye kujya bagira gute, bishwa. Dushimye Imana ko umugambi w'abana nubwo ari mubi, ariko Imana idufiteho umugambi mwiza. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Nigeze yakama ikavaho, ibintu byose byakurwa habyo, ariko imbabazi zayo n'urukundo rwayo ntabwo bizava ku bana b'Imana, ntabwo bizava ku bana b'Imana. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. We Imana ni yacu kandi Imana izatugirira neza. Haleluya, haleluya, haleluya. Abantu munyumva rwose ndabashuhuje, mujye munyikiriza. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Hanyuma ngo bafata ngo barabarika, ngo ariko ngo uwo Shifura n'ubita Puwa rwose ngo bari ingumba, niko birivuga ngo ariko Imana iranezererwa kubera ikintu bakoze, kubera ko bari abaganga bakomeye, bagomba gushyira mu bikorwa ibyo umwami yari yababwiye, bakica abana bakabamaraho bakabakuraho, ariko ntibabishyira mu bikorwa. ngo Imana iranezererwa cyane ngo nabibahera ubyaro. Iyo ukoze neza, iyo ukoze neza Imana irakwitura. iyo usenze Imana irakwitura. Haleluya. iyo usenze Imana ibaye mu bihe byiza by'Imana, Imana irakwitura, Imana ikugirira neza. Mureke amatiku, mureke intambara, mureke ibidafite umumaro. hari umubyukira kuri za social media mutukana, mwenda kurwana, mwenda gukorana mu mwuka. Ndababwiza ukuri ngo ntabwo ari urukundo rw'Imana. Muhagarike amatiku mu izina rya Yesu. Imana izabagirira neza, Imana izabatabara, Imana izabubaka. Data, twongeye kwishima mu mitima yacu kubera ko Imana yongeye kutugarukaho, kubera ko abantu bafite umugambi wo kugira ngo tuveho, bafite umugambi wo kugira ngo tudakura, ariko Imana yongeye kudukuza mu izina rya Yesu. Hanyuma ngo Farawo rero intego niyo yageraho, hanyuma ngo Abisiraheli babonye bikomeye bakajya babyara abana bakabahisha, ariko ngo bikanga. Hanyuma Farawo rero mu kuvuka kwe, niba waravutse Imana igufiteho umugambi, abantu niyo bahaguruka ari 100 ntacyo bazagutwara mu izina rya Yesu. Nta kintu bazagukora mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma Farawo baravuka, bamujyana ku ruzi. Mose aravuka, bamujyana ku ruzi, bamubohera ngo akantu kakatamye bamushyiramo. Muje kumushyiramo n'akantu k'agakoko nyine, n'akantu k'akebo kameze ukuntu. Baramufata bamushyiramo, baragera bamuterekana ku nkombe. Baje kumutereka ku nkombe, hanyuma ngo mu mwana wa Farawo ngo koga biranga. Mu rugo hari amapisine, mu rugo hari ibintu byiza rumva ibwami, ariko ngo biranga. Imana iramumanura, iramubwira ngo genda ujye kuri kariya kagezi. Haleluya, haleluya. Imana iramumanura mugeza ku kagezi, ariko yari ifite umugambi kugira ngo Farawo abeho, yari ifite umugambi kugira ngo Mose abe kwa Farawo, yari ifite umugambi kugira ngo Mose abe mu rufunzo. Yari kimwe cyane, abe mu rufunzo, abe mu mugezi, abe hajye kwa Farawo, ajye kubibwami. Imana izaturera ahantu hakomeye, Imana izaduha ubuzima, Imana izatugirira neza. Abantu bihebye, haleluya, abantu bihebye muhagarike kwiheba, abantu mwihebye muhagarike kwiheba rwose. Imana idufiteho umugambi. Nishimye. Hanyuma rero tudatinze twihuse, abantu ntibakunda ibintu bibatindira, ndabizi, abantu ntibakunda ibintu bibarambira. Hanyuma Farawo rwose, umukobwa wa Farawo wageze ku nkombe, ageze ku rufunzo, wafunduye asangamo akana k'Agaheburayokazi. Ako kana rero niko ka Mose, kabara gafata ngo bakagirira impuhwe, bakajyana mu rugo, gakurira kwa Mose, Mose akurira kwa Farawo. Nzakomera kubasomera ibindi bice, ariko nabashije kuvuga ngo umugambi w'Imana ni munini. Imana yagiriye Shifura neza na Puwa kubera ko bumviye Imana, ntibabasha kumvira Farawo. Mureke twumvire Imana, Imana iratugirira neza. Tureke amatiku, tureke intambara,
tureke imishaha dufite, ibibazo n'intambara turimo. Imana izatugirira neza, Imana izadutabara. Imana ibwira ngo mbese abibwira Abeli, iramubwira ngo nukora ibyiza ntuzemberwa, ariko we iramubwira ngo nuzakora ibyiza bya gituga tugiye kumugera hano we bishaka. Ariko avuga ijambo ryiza cyane, aravuga ariko ukwiye kubinesha mu izina rya Yesu. Turasenze Mana yo mu ijuru urengera abantu bafite imitima mibi, abantu bafite imitima yakahebwe, abantu batakigira urukundo, abantu bangana. Turabasengeye mu izina rya Yesu kugira ngo imbabazi z'Imana zibabeho. Haleluya, haleluya. Turabasengeye rwose, Imana ibahe umugisha kandi Imana ikomeze kubana namwe mu izina rya Yesu. Amen. Turabakunda cyane.